iki papuro iri asambirimo niho harimo ayo mabuye agaciro urumva icyo kintu nahise mvuga ati baba we niyo mpamvu yasaze kumbi ibintu byose amaraso yahagaze uziko yavuze ko kibuze nanjye ubwanjye hariya yanyica kumufasha umubeshya ko ari mu byara wanjye se byo urumva ari kumufasha mubeshya umwana w'umwe bitimo kugakino kanyu reka nkubwize ukuri akugakino kanyu uri kumwe na grafere muri kumwe mucenga mucenga ndakurahe nago nzigira mbashyigikira birankomereye birankomereye rwose kuko ndumva ndemerewe pe Nago byoroshye gose ejo bundi kunasanze amukubita wajyara kubita inzoka No kuri byamfasha Sekibi Sekibi way Nago byoroshye gose ejo bundi kunasanze amukubita wajyara kubita inzoka No kuri byamfasha Sawa urakoze koko cyakora gusa nyine bura nari narishyizemo wenda kudazagaruka kunsura ariko sawa iri agasheshe se wamugejeje mu rugo atagukubise oya ngiye baraturaziranye ntacyo yankora nsa ari kungira iki bira ni byo abayigira kandi agomba gucisha makibi kanarangira ahago twigeze tuganira ngo ngumbwire ibyo mu rugo bimeze bite sha bimeze neza ibyo mu rugo se Neza, wamenyereye urugo neza cyane rwose Mama Joanna ashaka urugo nyine ni rwiza tu nta kibazo mana mbese umuntu utarashinga urugo ntago yamenya uburyohe bwawe Sha biranshimishije ako siko nsigaye mbona nk'umuntu utishimye beti ntago usa n'abageni pe njyewe ariko nimubundi buzima busanzwe nta kibazo wenda biragaragara gutyo nyuma ariko ndakeka wenda ari ikibazo cy'inda inda niyo yanduye nabi byatari oya nubwo yaba ari inda umuntu w'umugeni ari mu rugo yishimiye rumeze neza ntago wamuyoberwa pe hano hato na hato waje kunsura hari ubwo wizanye nta munsi n'umwigeno nambwira ko uri kumwe na Toni wenda kugejeje ku irembo ba wizanye biti akenshi abari mu kazi urumva kuza kugumana nawe mbwira ukuntu Toni yapfa guhinguka n'uburiya nange iyo turi mu rugo erega nawe biraya gukoreraga yarigaye urumva ntabwo yapfa kuguhinguka imbere biri gusa byamuvuyemo iyo tuganira nyine abambwira ko ari kubipanga akazaza akakuganiriza Sha, mukere ko ntamukumbuye pe nashaka azabyihorera azaza ahubwo we niba wishimye muri wowe ariko se beti kandi umuntu w'umugeni sindakubona wambaye n'umwenda mushya w'abageni imisatsi irajagaraye mbese njye ntago mbona beti urampisha ntago umeze neza pe ni ukuri nta kibazo mfite pe mu rugo iwanjye ndakubwije pe uzi ko urusha fureshere kiri hano basi niba ari ukutiyitaho wenda ari uko wenda wishyiramo ko abantu bakwanze ariko imyenda ni yayindi wajyanye mbese nta kintu gihinduka beti bizahinduka yanjye wambwiye mu rugo ni nkaho ndi jyenyine harakana kagahungu tubana nyine kakandi kabyara katoni kaba kagena ko gasigaye gafite akazi ninjye uri kwihiringa mu rugo jyenyine mugenzi ntabwo ndabona umukozi Oya nta kibazo no gutabara abona umukozi ariko basijya buye erega n'abagabo nabo bakunda mu ngoro asa neza ajya wiyitaho wenda niba ari niyo myenda yawe ukunda simbizi wenda byucisha mu wambare nyine ujye muri salo bagusokoza use neza use n'umugeni kuko ese uragiye wanyuma ibyo nzabikora gusa si ibyo ko nyine mbikora ntizera nta kibazo mfite wigeze ujya kureba muzehese I'm going to go to the house. Ubwo nzareba ari muri weekend Joanna hari urakora
Ayireba muri muri. Uwo Toni se atagera hano ubwo urumva we nagera mu rugo ntiyambitana. Ya, ariga nta kibazo mu gifitanye. Nkuri ngiye tuganira. Nta kibazo mu gifitanye pe. Nawe ndakubwiza kuri ko arimo arapanga ngo aze kurebe. Nta kibazo gihari rwose shaka umunsi uzunsura aho. Tuzajya mura hano utanze. Eh. Sukuntu njya numva Toni. Ibambe Betty. Numva bavuga. Guhisha ubwari nyoko ntiwarama. Umugani ni w'abantu bakuru nkatwe nyine we ntago wawumenya ariko niba wishimye ni ukuri ni amahire. Niba hari n'icyumishe naho nabyo ni byiza nyine kuba waba ukibasha kubihisha biba bicyoroshye. Ariko ntabwo ndi kuguhatira n'ukuri nta nubwo ndi kukumvisha ku rugo rwawe ari rubi. Ndi kubivuganye n'ukuntu nkubona. Ufite kugira inama cyangwa ukaba nzi ikintu ushaka kumbwira ni iki kindi ariko buri gihe iyo ngiye kukubwira aho kujya ngo ntege amatwi umbwira n'umunabi ntabwo nta kibazo wagiye ubanza ukanyumvuga ngo nakuntore inabi yawe n'ubundi narabimenyereye kuko mba mbizi yuko iyo ngiye kukubwira icyo ushaka kumbwira wari umwanya muto nyine gerageza kubyaza umusaruro amabi yanyu buriya hari igihe azabakoraho kandi mwiyitwa ngo muri abantu ngo mbese ngo muri abagabo mufatika se muri abagabo bafatika sibyo ntoze nkubwira reba ejo bundi Toni yampaye imyenda mu mumesere ndayiso yabanza unyumve banza unyumve pastor kandi mumaje kundakaza hari ubwo byose nzashyira guye abishyira hasi nkabisasa mbese ni igitangaza kuri wowe hano suba amazi igizwe n'imitazi gufura cyangwa ngo ugende ukumva ni ikibazo kuri wowe eh nakubwiye ko yananiye se none se ikibazo ni iki ibyo mama avuga nta ibi ni ibiki ni ibiki se nyine ubona uranabiki nyine ibi ni ibiki ndabikubwiye ubivanye hese izi ni prudence wowe kwirirwa ureba cyane izi ni prudence nyine wazikuye he kisha gukumva n'ushaka kumva Is prudence zavuye mu mufuka w'ipantaro ya Toni. Urimo kubyumva? Toni ubwe yampaye imyenda ngo mumesere. Ndayisohora nyigejeje hanze kuko njyewe ubushize nigize kumumesera imyenda furamo amafaranga aranacikamwe. Twarukuye makeye. Urimo kubyumva? Nafuze ntabizi ukari sibyo ubwo ronsigeye mbanza nkasaka ngiye kujya kubona mbona ngo uyu please prudence paste mbabarira umbwire yaba ari Betty wari urimo kuyimesa byibuza agakubitana neza prudence urugo ntabwo ruba rurimo rurashirira paste we uvuga ngo umugira inama weho navuga ngo kungwe ngo giceceka ubuse niba mbiceceke no kubikubwira byibuza nk'umuntu w'inshi tera ya hafi umugiremo inama byibuza ubu ntubona ukuntu yirwa acinya umugore we ubuse ibi byose abimenye byagenda bite ntubizi ko ari umusambanyi se ntubizi ko ari umuntu w'inzoga se ukiza akadomo gatoya kuko wa muhungu rero narakubwiye gusa kumva wagira ngo hari barabigurishije niba barabikije ntago mbyumva neza sibyo ntago gukureba bikureba kandi ntago si ngombwa kubonyereka ibi ngibi hanyuma si ngombwa kuno gutigiye ngiherera ni nyine mbireke none se gutsera kwa wenda mwagira nyine ni byiza urimo kumushima oya ni byiza urimo kumushima gutsera kwa wenda mwibagirwa vuba cyangwa murafatika wasanga mujyana witondereka ni magambo utunutunu toto kuri wowe kutubona nyine Toni yaradufashe urimo kumva ari ibintu bisanzwe sibyo niba wampamagaye ushaka kunyereka reka mubwire ndumva kukubwira murantangaza ubona Toni gutamu mwanya ngo mubwire ngaho uvuga ibyo uvuga yereka ibyo uvuga wowe bihora ari biba ari bimwe nta bishya ujye umbwira nta nama nta kintu nzabigiraho iki se mwebwe abantu bako erega mbangira ngo nkubwire nkucokonyure mu mutwe wawe wumve ukuri kurababaza ndabiza ariko kumve sibyo ariko nange ntacyo mpaka nagira ngo nkubwire ngo ubushize cyake Toni tumuhana
Yego. Ntabwo zamagamba dushubije. Yiravuze ngo nubwo mwakora iki sinari kubusambanye, sinari kinzoga. Sibyo? Ibi rero ntaga ari ibintu, ntaga ari ibintu byadanje kuri Tony. Insanzwe mbizi unyereka Tony muzi kukurusha. Oya fufu warambabaje. Warambabaje. Cyangwa umwe atakibitse ari kumenye ko wavuye angaho mbabaje. Sibyo? Menya ko ejo wambabaje. Ariko reka nkubaze fufu. Ubundi reka nkubaze. Uzi ikintu ngiye nifuza mu buzima bwanjye. Ndifuza ko noneho ibyo byose wabihagarika ukaza tukabana. Niko bimeze. Ibyo byose bihagarike uze tubane. Nubundi ibi bintu by'imitungo turi kurwanira atari n'ibintu twaharaniye. Fofo reka nkubwire pe. Reka ibi bintu tubihagarike cyangwa se tushaka uburyo twarya iyo sambu birangire tubivemo duhite tubana. Uko njyewe reka nkubwire fufu urabizi ndagukunda pe. Ariko aho bigeze nibaze niba ushobora kuza kunsura nka gusaba serivisi ukayinyima. Ubizi ko kumba ahangaha njyenyine ndi kumwe n'umwana ntifuza kuba najya mu bandi bakobwa. Fufu warambabaje cyane. Ako se ubundi reka nkubaze. Ujye utekereza ko njye ndi umuntu cyangwa umfata nk'ikintu kiri aho ngaho kitajya oya warambabaje rwose. Warambabaje ejo warambabaje sinzi kabisa. Umva njye nabwiye Mama Joanna ko njye mukunda nongera mubwira ko ndi ready kuba waza nkakwakira tukabana nk'umugabo n'umugore. Ibyo byawe William urimo William azaguhitana kandi fufu William azaguhitana. Nongere mbisubiremo reka tuharanire kurya iyo sambu irimo amabuye y'agaciro hanyuma ibindi umva duhite tu ibindi bihagarike dushaka uburyo tubana. Sibyo use turere ibyo kumbwira ngo uratwite uwo mwana utwite urabizi ko atari uwa William n'uwa Murenzi. Ntubizi se? SEKIBI SEKIBI WEI WARAMEMUKIYE NARIMBAYEHO NUJE N'UMURYANGO WANJYE NARUBAHWAGA UMURYANGO WANJYE WARASHE URANSENYA Urandimbuye bakunzi ba filime nyarwanda tukuzane filime ije guhindura byinshi muri sinema nyarwanda nyumva series inzu Chris na mama we babamo ni Brenda ibakodeshereza. Brenda akunda Chris ariko Chris ntaga gikunda Brenda kuko Brenda ni umukobwa udashobotse ni kirara kubera iki noneho ibintu tubibyazemye inozo rukundo cyangwa urukundo kare kose ntabwo wigeze ubyanga urabyemerera rero buzima kwari turimo tubuvuyemo tugeza rero ukuntu hano hameze wowe wigendera ku bintu nakubwiye yuko Brenda ntabona abana nawe bitewe nuko icyambere cyo ntabwo mbyemeye. Kurundi ruhande Mutoni ntashaka Karori. Urabizi ntabwo Karori ngiye nigeze nkundana nawe. Habe n'urukundo rumwe rwa kivandimwe basenga mvuge ngo twigeze tunagira. Yesa siko twashaka nk'ikora kunda. Mama rege iyo mico ni ya kera ntabwo ubu ngubu kigezweho. Oya oya bagomba kuyakana mbere y'igihe urabona abantu batuye amayoga bagize gute baje kubaza igihe cyo gukwa. Ngiye se ko nanze kare ya byanze bya kera byo gusurana bisanzwe nako. Bigeze aho bikomeye. Utangira kubivamo kandi ntabwo byashoboka. Mama ntabwo byakunda. Birahererera he kurikirana filime iri guca kuri The Same Blood TV nk'ibisanzwe. Nyarukira yo bo wa mbere kuyireba kuko kanya tuvugana episode ya mbere. Yasohotse nyumva series. Ahubwo basi muri aka massage. Ndi? Hano se babigenza batese bigenze neza. Mama gerageza basi. Zumva mfite babigenza gute? Kandi ukubera stresses. Ihangana ariko se ko mbona nawe watawe umutwe nawe akaba yawutawe ubumbira ngenda.